Rero waba wibaza ukuntu Kakajwi akoramo video ze. Wowe kurikira akantu ku kandi maze dukomeze twigane. Wowe utarakanda subscribe, kanda kuri iyo buto iri iburyo, ukande na like kugira ngo uze maze dukomeze twigane uko Kakajwi akoramo video ze. Ibanga Kakajwi akoresha kugira ngo abe yabasha kuba yakoramo za video ze. Ubu ngubu aka kanya reka mbere. Ndabibwira ka kajwi. Kandi udakomeza gukomeza gusakuriza. Ubu ngubu ni uku nguku ka kajwi agenda abikoramo, ukajya kumva ukabona arimo arakubita yikubitisha gutya n'iki byose, ukajya kubona ukabona nyine aragenda amovinga. Ni uku nguku abikoramo, nawe wakabaye wabasha. Urahita uza muri Play Store yawe maze usearchingemo application yitwa Snapchat. Ni iyi ngiyi, urabona ko njyewe nari namaze kuba nayidownloadinga. Urahita nawe uyidownloadinga maze dukomezanye. Noneho urahita usubira inyuma maze njyewe ndahita nza mpite nyinjiramo Snapchat. Noneho icyo nitwamara kugera aha ngaha, urabona tumaze kuyinjiramo neza, turahita tuza aha ngaha muri search, duclicke kuri search. Noneho nitwamara guclicka kuri search, maze urabona aha ngaha ni ukuvuga ngo niwagera aha ngaha byibuze urahita ureba kuri utu ngutu. Ushaka wayitambika cyangwa se wayihagarika, biraterwa nyine n'uko ushaka nyine tu. Noneho uraza aha ngaha muri search, noneho usearchingemo hano, urasearchingamo ijambo bita chimpanzee. Aha ngaha chimpanzee, aha hano. Noneho urahita uza usearchinga. Wowe yenda hari igihe bidahita biza, urahita ukomeza scrolling, uhite usearchinga. Urahita ukomeza scrolling, umanuke hasi, maze urahita uza akangaha. Urabona ahangaha banze kubinyereka. Ahangaha urabona uza ahangaha bandikemo chimpanzee hano. Reka nze nongere nandikemo chimpanzee ahangaha gutya gutya, chimpanzee gutya. Noneho uhite uza wandikemo face, chimpanzee face ahangaha gutya. Noneho turahita dusearchinga maze dutegereze. Urabona ahangaha hahise haza ibigagi. Noneho icyo ukora, nudahita ubibona, urahita uscrollinga umanuke hasi. Noneho ngewe ndahita nza scrollinga ahangaha. Icyo dukeneye ni uyu mugabo. Urabona ko uyu mugabo yagize gute? Uyu mugabo urabona ko yayikoresheje iyi ngiyi n'ubundi nawe. Uyu nguyu uramubona. Noneho urahita uza ahangaha, uhite uclicka kuri uyu mugabo, noneho uhite uza uhite uyinjiramo neza. Noneho ahangaha turategereza maze bihite bizanamo neza ahangaha gutya. Noneho urabibona neza ko ahangaha mask ihise iza neza. Nubwo wagira gutya wakwihindukiza, ntabwo ivaho. Iyi ngiyi niyo mask byibuze akoresha ka kajwi. Noneho urahita uza ahangaha gutya, aha urahita uza ahangaha gutya. Noneho niba ushaka kuba wagira ahangaha urakoraho. Niyo ukozeho rimwe biba bisa nkaho ugiye gukora ifoto nyine, uba ugiye gukora za ifoto. Ni ukuvuga ngo uraza ahangaha gutya, urahita uza mo ahangaha gutya ahangaha. Noneho ukoze ushyireho ikiganza, ugifatisheho neza ikiganza gutya, ugifatisheho, ushyira kwa aka kagufuri gutya. Noneho aka kagufuri, noneho uhita ushyiraho kwako kagufuri. Noneho uyitereke ahantu byibuze iza kuba uyigize, uyifite neza, wayikoze neza. Noneho ibi ngibi niwamara gukora, wamara gufata ntuze, wamara gufata video yawe, urahita uyimanura, uhita uza nyine ahangaha, urahita uza ahangaha byibuze hano kuri save hano. Noneho uhita uyisavinga imanuke hasi, maze uhite uyijyaho muri Play Store. Noneho ikora wowe urahita uza ahangaha. Njyewe nkoresha application, nkoresha InShot ahanini. Noneho urahita uza uhite muri InShot, uhite uyishyiramo. Noneho numara kuyishyiramo, maze uhite uyigira, utangira uyeditinge, ugire utangire ushyiremo amajwi nk'uko ya ka kajwi abavugisha Devota nk'uko n'ibindi. Noneho urahita uza uhite uyishyiramo, ni iyi ngiyi gutya. Uraza uhite uyishyiramo gutya. Noneho icyo ukora, uraza uhite uyikoraho gutya, uhite uza uyishyiremo neza gutya gutya, ku buryo ki iza ikwiriyemo neza gutya aha, uku nguku. Noneho urabona ahangaha, reka tuyiplayinge maze uze urebe uko nayikoze. Uyu munsi nje kubahereza ibanga ka kazi gakoresha kugira ngo abe yabasha kuba yakoramo za video. Ubu ngubu aka kanya reka mbereke uburyo yazikoramo, ni uku. Aha uri kubona, ahangaha noneho ni ukuvuga ngo ahangaha azamuye akaboko ahindukiye, nibwo ushyiramo rya jwi rya noze ryumva nyine rya Devota. Ugahita uza ahangaha, ni ukuvuga ngo uhita uza ugahita ushyiramo ijwi ryiwe. Hari ukuntu yenda ushobora kuba wanarifata, wanifatira kunoze kuri muri application, ukaba wahita uyifatiraho nyine gutya. Noneho ukaza ugahita weditinga utu tuntu twose uba wumva yashyizeho twinuze tw'udukabyo twose, niko aba yabikoze. Uku nguku niko akoramo amavideo yiwe. Nawe ujye niba umukurikira, uri umukunzi we cyane, uku rwose niko akoramo video ze. Nawe wakabaye ubyikorera, maze ugakora video zawe ugashyira nawe kuri YouTube. Wowe uri kunyumva, kanda kuri iyo buto yo hasi ya subscribe kandi no kuri like, maze ugire utange n'igitekerezo cyawe. Ubutaha byibuze nzazane n'utundi tuntu tw'ubwenge byibuze ahangaha kuri MK Hero Show.